ntago batemaga nkuko wabona utema nk'ikindi kintu ni nk'ibitoki ni nk'insina cyangwa ibiti hari umuntu ugeze kumbaza ngo se nese uryama ugasinzira yego namaze nk'imyaka 15 sinzira nkashaka gusinzira isaha imwe yonyine yego ariko ikintu cyambabaje muri ibyo bintu byose yego nuko babicaga barangiza imitwe yabo baba batemye ijosi urabona uryamye urambuye amaboko gutya imitwe bagendaga bomeka gutya imitwe y'abana be buriya umutwe ufashe umutwe wacitse ukawufatisha ku kintu amaraso arafata barafataga bakagenda imitwe bayomeka ku mukecuru ku maboko bigafata ku maboko y'umukecuru nyine bamuteye akiri muzima akiri muzima watarapfa nyogokuru wanjye nari ndyamye ngaramye nari nicaye aho ngaho mbireba umukecuru mbona ngaramye batema baranzaga bagatema ahantu hose ari ku mutwe bakaba batema nyuma yego ku buryo yapfaga yababaye cyane yego babanje batema ba data wacu ni benshi yego barabatema nabo ku ruhande batavukana na papa bose barabatema mukecuru areba ariko abo yabyaye nibo bagiye bamwomekaho yego abakazana abo nabo barabatema abana b'abahungu bo bari bafite akaga uko babakubitaga ku bitare papa wanjye ari ikintu njye nibuka cyane ari nacyo gitumye nkora kino kiganiro yego icyo kintu yambwiye bwa nyuma nyine urumva papa wanjye babanje bamutemye amaguru bayakuraho bayarambika hariya noneho urumva yasigaye nta maguru afite ariko umugabo wamutemye ni yanshuti ye yari yabanje kumukuramo imyenda ye yayiyambariye yego ngo ndangije papa wanjye arambwira niyo nterahamwe yumva hari hari nterahamwe nyinshi z'iwacu kuko twebwe ntabwo twishwe n'abantu baturutse kure ariko bitewe n'inyota twari dufite njye naramanje ndagenda ndicara nyoresha intoki ndanywa ariko nsanga ni umunyu mwinshi nitunywa amaraso buriya amaraso nta kintu amaraso yaba nta n'ikintu yagutwara hari umuntu ugeze kumbaza ati si ubwo nta burwayi wagize nyine nagendaga mbona nk'umwenda kuko ntabwo umuntu wari kumumenya ukavuga turiya muntu uriya mwenda ni kanaka wambaraga ni mama ni papa ni wari umuntu abandi ku buryo imbwa zajyaga zihaza zikaza gutwara abantu hari imbwa yaje iraza hari umusaza wanjye yitwaga Tuyisenge ishaka gutwara akaboko ke ndayibona ndayirukana kuko imvura yaragwaga n'ubundi bagiye nyirukanye ihita itwara akandi kaboko ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze muri Sande Park ikaze by'umweko muri ino misi yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka 1994 reka mbakomeze reka mbabwire nti mukomere ibyabaye byarabaye ubuzima bukomeze reka turi kumwe n'uyu mubyeyi yitwa Imakire Mukakarisa yego Imakire uraho neza umeze neza ongera ijwi umeze neza reka nkubwire ntikomera muri bino bihe twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi barenga miliyoni harimo n'ababyeyi bawe ndetse n'abavandimwe bawe bose yego uyu munsi usigaye wenyine yego ni igikomere kibi cyane reka dusubire inyuma mbere Jenoside mwari mubayeho gute mbere Jenoside yego twari tubayeho neza kuko twari turi kumwe n'ababyeyi ndi kumwe n'ababyeyi ndi mu muryango wanjye yego bayeho neza mu rugo ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye yego mwe mufite umuryango wishimye twa dufite umuryango wibagirwa ku muryango ni iki yego kintu ntajya nibagirwa mu muryango wanjye na ababyeyi banjye nabo tuvukana yego nicyo utajya wibagirwa ku babyeyi bawe turi ku babyeyi bawe yego nicyo utajya wibagirwa ku babyeyi bawe icyo ntajya nibagirwa nkorana ku mutima wanjye
papa wanjye yego papa wanjye niwe twagendanye cyane kwa kuva nkiri umwana twakundaga kwicarana kuko ninge wari mutoya yego nari umwana muta w'umukobwa twakundaga kwicara ahantu ku muharuro ahantu hari igiti cyo icyumuko girango ni icyumuko yego twakundaga kwicarana urumva tugakunda kugakunda tugakunda kuganira yego mbese nakundaga kwicara hagati y'amaguru ya papa wanjye yego kuko buri abana b'abakobwa bakundana na papa wabo cyane hari utuntu bajya baganira mugaseka yego icyo kintu ntajya nibagirwa cyane kintu ntajya nibagirwa cya papa wanjye kwa papa wanjye jenoside yabaye yego yarabaye yatangiye yego hari umuntu umwe hari umugabo w'inshuti waje mu rugo aramubwira ngo bavuye mu nama yego nabashije papa wanjye se iyo nama iravuga iki papa wanjye aranyihoreye ariko yari yamubwiye ko yaramubwiye uwo mugabo yari inshuti ye cyane bajyana gusenga papa wanjye ari umugaturika cyane bajyana gusenga ikibeho urumva yari umuntu we papa wanjye uwo mugabo iyo yabaga ashaka kujya ku rugendo papa wanjye yakundaga kumutiza imyenda n'inkweto baruzuraga cyane kuko umuntu mwambarana n'uko mwamukundana araza aramubwira rero ngo tuvuye mu nama ngo kandi akanyu kashobotse ndamubaza papa ati se papa inama bavuyemo bakavuga ngo akanyu kashobotse ni ibiki yaranyihoreye ubwo mugabo aragenda hashize nk'umwanya jenoside ubwo nyine bari bavuye mu nama nk'uko yabitubwiraga ariko itaratangira kuko inama jenoside yatangiye bukeye aramubwira buke mu gitondo cya kare aragaruka aramubwira ngo bavuye gufata imihoro n'umuhoro yari awufite aramubwira ngo bavuye gufata umuhoro ahantu hitwa mu Kabuga kuko iwacu bahita igiti cyuma kamayunzwe ku musozi w'abadanga iwacu niko hitwa aramubwira ngo bavuye gufata imipanga arawumwerekana umupanga nawo utyaza ku kibuye cyabagaho ngaho papa wanjye ajyaga atyazaho nawo umuhoro wo gutema ubwatsi bw'inka atyazaho yari afite n'umunyu arawutyarisha arangije aragenda hari hakiri mu gitondo cya kare bigeje hamaze nko izuba rimaze kuva ntago nari nzi iby'amasaha nyine ahita agaruka ubwo jenoside bwari yatangiye induru ziri kuvuga ahantu hose aragaruka aramubwira nyine iwacu bahita mu badanga urumva twari dufite hari agasozi k'abadanga ko twari dutuye twenyine twari dutuye twenyine nta muntu wari utwivanzemo noneho hari akandi gasozi kacu kabyagiragaho inka ari naho inka ziba mbese ntabwo twari twabanaga n'inka inka niho zabaga rero abantu bose bari bahungiye kuri ako gasozi noneho uwo mugabo araza abwira papa wanjye aramubwira ngo ntuhunge ngo ujye kwihisha hariya mu nkangu yari inkangu ni ahantu amazi aba yaraciye iyo nkangu yari hagati y'intoki nyine ariko umuntu ntabwo yari kukubona ubwo papa wanjye aheta urumva twaruzuraga cyane mama wanjye we yajyanye n'abandi bana aho ngaho ku musozi w'abadanga ku musozi wari uw'iwacu nyine niho yajyanye n'abandi ba data wacu na umuryango wose niho wahungiye kuko nta hantu handi bahungiraga bahungiye kuri ako gasozi kuko ari naho banabiciye arangije papa wanjye ahise anshyira ku bitugu aranjyana tugenda aho ngaho uwo mugabo amubwiye ngo tujye kwihisha twaragiye nta n'umwanya twamazeyo kuko urumva jenoside yari yatangiye induru zahise zitangira kuvuga twumva nyine induru zitangiye kuvuga banyura aho ngaho mu rutoki twari twicaye aho ngaho nyine muri iyo nkangu na papa wanjye ubwo bahise baza wa mugabo niwe wari ubari imbere kandi yari inshuti ye cyane basangira bajyana ahantu hose niwe wari uri imbere ariwe ubayoboye igitero cyahise kiza cyari icyo gitero ntabwo ari umuntu wo hirya ni abaturanyi gusa ni abaturanyi ntabwo ari abantu bari baturutse hirya baraza badukuramo bamaze kudukuramo papa wanjye yarongeye anshyira ku bitugu nk'uko yari twari twajyanye muri iyo nkangu turagenda
turazamuka tugeze ahantu mu rutoki papa wanjye batangira kumukubita no kugenda bamutema akwitwa naba nayanshutiye nayanshutiye n'izindi ntera hamwe ariko nazo zari abaturanyi bacu nabo nari imbazi yego batangira bagenda bamukubita bagenda bamutema mbese ako baramutemaga ntagwe hasi yego gendaga bamutemaga cye gake bamutema amaboko ariko nacike bamutema amaguru ahantu hose agendaga avirirana ikomera kwarazamutse tugera mu muhanda hano mu muhanda ruhande rw'iwacu nyine baramubwira bati arongera ahita baramubwira ati ongera ufate uwo mwana umushyire ku bitugu tugende nawe tugiye kukwicira inzaratsi ku musozi w'abadanga aho nyine bamushyire ku bitugu kandi bagendaga bamutemye ariko arongera nshyira ku bitugu tugeze nko haruguru ku ikaya data wacu baramubwira ngo nashyire hasi anshyira hasi ntangira kugenda mwiruka inyuma nyine ariko njye ntabwo bankubitaga baravuga ati wowe uwo mwana ntimumwice azaba umukozi wacu azaturera abana turazamuka bagenda bamutema ubwo noneho bari bamaze kumutema ahantu henshi agenda avirirana ariko nyine ntabwo polisi yigeze numva kumutema kwa kundi bashaka kugukubita nk'ikintu ugataka ntabwo nigeze mwumva nyine baramutemaga nkumva aranishye gusa naratekereza ati tanze kunyereka umubabaro afite komera arangije aramutema agenda batema gake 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 agenda avirirana nyogokuru wanjye yari ashaje we ntabwo yari yahunze bahise bagera kwa nyogokuru urumva izo nterahamwe zari iz'iwacu ari abaturanyi babaga baza bahunze n'abatahunze n'abapfuye yekomeza ako gapapa mishwari kandi ndakuha kandi bari bazi baga baza bapfuye n'abatapfuye bari baza bahunze n'abatahunze noneho urumva bari bazi ko nyogokuru wanjye atahunze yari ashaje wari mu nzu yari yagumye mu nzu nyine iwe baraje bararagiye turahanyura baramukomangira umukecuru urumva nyine yari ashaje atinda no gukingura basunika urugi barugushamo baramubwira ati ngwino ugende inzaratsi ku musozi w'abadanga ujye kuri aho abana bawe bari bupfire yego turazamuka papa wanjye yari akiri muzima ariko turi kumwe nawe ako bamutemaguye nyine avirirana ariko abandi bose ba data wacu abatuvukana abana bo kwa data wacu bose n'abagore babo bari bamaze kugera inzaratsi ubwo ngubwo nyine turagenda nyogokuru wacu nawe baramuzamuye we yari ashaje we ntabwo bigeze bamukubita nyine mu nzira ntabwo bamukubise ubundi yari yisaziye aragenda nawe turagendana turazamuka kuko ni agasozi karekare kecuru we no kuzamuka byari byamunaniye papa yarakiguhetse papa ya papa wanjye yageze aho ngaho nyine baramubwira ngo nashyire hasi yego ubwo ngubwo arangije ubwo yari yashyize hasi nanjye nabaga ngenda n'amaguru yego njye ntabwo barigeze bankubita yego nyogokuru wanjye nawe yari ashaje noneho we ntabwo yashoboye no kuzamuka umusozi ariko nyine baramubwira bati zamuka gira vuba vuba ugende uri aho abana bawe bapfira yego umukecuru nyine yarihanganye arazamuka kubera n'agasozi karekare yego aragiye tugerayo tumaze kugerayo dusanga abantu benshi bamaze gupfa benshi kuko wari umusozi munini ariko hateraniye abatutsi benshi twasanze bamaze gupfa ariko abadanga bo batabisha bagombaga kubegeranya bakaza kubicira rimwe abadanga ni bene wabo twebwe ni umuryango wanjye usanga bamwe bamaze gupfa ariko abo mu muryango wanjye bose barahari barategereje kugira ngo umukecuru aze kuza babice yahageze umukecuru yarahageze maze kuhagera baravuga ngo abagore n'abana bubika inda abagabo barambye yego umukecuru nawe bamutegetse kuryama agaramye ni nyogokuru wanjye bamutegetse kuryama agaramye hagati y'abana be n'abakazana be n'abuzukuru be yego umukecuru urumva yari ashaje amutegeka kugarama rero bagiye bica abana babe areba nanjye rero nicaye aho ngaho ngiye nta muntu wankoragaho bavuze ngo nzaba umukozi bari bavuze ngo uriya mwana mumwihorere buriya ni imana yababwiye ngo banyihorere kuko abandi bana bo barabishe ubwo ngubwo nyine barangije
barangije batangira gutema. Yego. Ntago batemaga nkuko wabona utema nk'ikindi kintu. Ni nk'ibitoki ni nk'insina cyangwa ibiti. Nabonaga utamenya nyine wabonaga bite ntago narabi hari igihe kimwe hari umuntu ugeze kumbaza ngo se ujye uryama ugasinzira. Yego. Ntago njye ndyama ngasinzira. Ariko mbifashwamo no gusenga kuko ntago wapfa kuryama usinzira arabonye ibyo bintu. Hari igihe wigeze kudasinzira? Ehe, namaze igihe kinini, namaze nk'imyaka 15 sinzira, nkashaka gusinzira isaha imwe yonyine. Yego. Naje nyine gutangira gusenga, gusenga nicyo kintu cyatumye ngenda nzana ibitotsi kuko gusenga iyo nabuze ibitotsi ndasenga amasengesho menshi atangira kugira ibitotsi. Ubwo twageze aho ngaho noneho kecuru we bamutegeka kuryama, rero nyogokuru wanjye kuryama agaramye, abana be urumva ababahungu babategetse kuryama barambije nyine bagaramye ariko barambije. Yego. Abakazana be n'abuzukuru bategeka kuryama bubitse inda bose, bakububika inda. Ubwo ngubwo batangiriye ku bahungu be. Tangiriye ku bahungu be bahera urumva papa wanjye we yari yagize ububabare bwinshi cyane bwinshi. Yego. N'ubundi nyine kwari kwa kwihangana k'umuntu mukuru kuko ahantu hose bari bamutemye. Nyogokuru akibona umugabo umuhungu we bamutemye, kadusubi inyuma gato cyane, ntiyavugije induru, ntiyatutse izo nterahamwe, nta kintu yavuze, ariko wahise ubona abaye nk'igiti. Nubwo yagendaga wabonaga wabona atari umuntu, nta kintu yavuze, kuko izo nterahamwe zari zifite ibikoresho byose, zari zifite imipanga, zari zifite impiri, zari zifite inkota, zari zifite ibisongo, nta kintu wari kuvuga kindi. Yarabarebye araceceka, kandi yabonaga ko n'ubundi ari ukwicwa, yaracecetse. Twaragiye tugera aho ngaho badutegeka nyine, bategeka bakazana kubika inda, abuzukuru abahungu bategeka kuryama bagaramye nka mama wabo. Mama wabo arangije, mama wabo we nawe urumva yarashaje yahise aryama agaramye, yari afite imvi nyinshi cyane, aryama agaramye, batangirira ku bahungu be. Ariko ikintu cyambabaje muri ibyo bintu byose ni uko babicaga, barangiza imitwe yabo baba batemye ijosi. Urabona uryamye urambuye amaboko gutya, imitwe bagendaga bomeka gutya imitwe y'abana be. Buriya umutwe uwufashe, umutwe wacitse ukawufatisha ku kintu, amaraso arafata. Barawufataga bakagenda imitwe bayomeka ku mukecuru, ku maboko bigafata. Ku maboko y'umukecuru nyine bamutegeka. Akiri muzima. Akiri muzima watarapfa. Nyogokuru wanjye. Nari ndyamye ngaramye, nari nicaye aho ngaho mbireba umukecuru mbona ngaramye, batema baranzaga bagatema ahantu hose ari ku mutwe, bakaba batema nyuma. Yego. Ku buryo yapfaga yababaye cyane. Yego. Babanje batema ba data wacu, data wacu ni benshi. Yego. Barabatema n'abo ku ruhande batavukana na papa bose barabatema. Umukecuru areba, ariko abo yabyaye nibo bagiye bamwomekaho. Abakazana bo nabo barabatema, abana b'abahungu bo bari bafite akaga kuko babakubitaga ku bitare. Aho ngaho hari ibitare bishashe, kuko uwo musozi ubaho ibitare byinshi. Babakubitaga, bafataga amaguru bagakubita umutwe hasi, ntabwo bakubitaga kabira atarashwanyuka umutwe. Ubwo nk'ukabona uguye hari ibyo byose narabirebaga. Abana b'abahungu bari bafite akaga kuko abakobwa bo babishe nyuma. Yego. Ubwo ngubwo birangije, urumva papa wanjye we niwe wishe nyuma, yari afite ububabare bwinshi cyane, we bamwishe nyuma, ariko we bamwica. N'ubundi babonaga n'ubundi ari kwa kwihangana. Papa wanjye hari ikintu njya nibuka cyane, ari nacyo gitumye nkora kino kiganiro. Yego. Icyo kintu yambwiye bwa nyuma nyine yarambwiye, urumva papa wanjye babanje bamutemye amaguru bayakuraho bayarambika hariya, noneho urumva yasigaye nta maguru afite. Ariko umugabo wamutemye ni ya nshuti ye, yari yabanje kumukuramo imyenda ye yayiyambariye. Yego. Yasigaranyaga akabutura k'imbere. Arangije imyenda yayambariye, yasigaye akabutura ke k'imbere,
ariko yambaye papa wanjye bamutema amaguru bayashyira hari hasigara nta maguru afite kandi nta n'imyenda yambaye yasigaranye akabutura wa mugabo uri kumutema ari we wiyambariye ya myenda yego kandi yari inshuti ye ngo ndangije wanjye arambwira niyo nterahamwe yumva hari hari nterahamwe nyinshi z'iwacu kuko twebwe ntabwo twishwe n'abantu baturutse kure twishwe n'abaturanyi n'inshuti z'ababyeyi bacu ntabwo twishwe n'abantu baturutse hirya yarambwiye papa wanjye gusaba umugabo kandi uzaba intwari narebye ikintu uzakora mbona nta kindi ntabwo namuzura sinazura umuryango wanjye sinakora iki ariko naravuze ngo nzakora ikiganiro nibwo butwari mvuge icyo nshoboye ibyo nabonye nicyo kintu numvishe nakora papa wanjye bamutemye amaguru n'iryo jambo yambwiye ukumva twari twaragendanye urugendo nari narabonye ububabare bwe ntago nzi niba papa wanjye yari azi ko nzabaho ntago nari mbizi ariko buriya n'imana yamubwiye ngo nzabaho ubwo ngubwo arangije ubwo ayo maguru ye bayaciye ari hariya hasi ubwo hari hasigaye nyine gutema umutwe arangije izo nteramwe zamutemaga zivuga ngo iki zaravugaga ngo nta mututsi n'umwe ugomba gusigaraho mu badanga nta n'umwe kuko bari bafite n'urutonde baga bafite n'urupapuro basoma bishwe n'abasigaye baga barufite bari barabanditse baravuga bati papa wanjye baravuga ngo ajya avugana n'inkotanyi ariko nkibaza ese niko nta matelefone yabagaho bari no kumwica avuga ngo uyu nguyu yajyaga avugana n'inkotanyi kandi mbona amatelefone yaje ejo bundi nkibaza nabyibajije nyuma nkibaza ese yavuganaga n'inkotanyi gute ko nta matelefone yabagaho ubwo ngubwo bati wowe wavuganaga n'inkotanyi n'ubundi uri icyitso wowe ugomba gupfa bamutemye umutwe nyine ikintu cyambabaje kindi bamutemye umutwe bawushyira hasi barangije baravuga ngo uyu nguyu haza indi nterahamwe iraterura irawuterura ugwa hasi aravuga ngo yipfushije kandi umutwe nyine yari yapfuye baramutemye yari ahumirije ntabwo papa wanjye yigeze apfa akanuye yari ahumirije baraterura bata hasi aravuga ngo we nguyu yipfushije ubwo ngubwo nyine bamaze kuwuterura awudimbuye hasi ya nterahamwe yindi ariwe yari inshuti ye buriya guhemukirwa n'inshuti yawe birababaza cyane birababaza icyo kintu njya numva iyo uhemukiwe n'inshuti yawe urababara yajyaga ndeba ukuntu yajyaga aza mu rugo papa wanjye akamutiza inkweto akamukunda akagira gute ariko nkabona ibintu ari kumukorera nubwo nabaga nzi ko ntazabaho ariko narababaraga arangije afata wa mutwe nawe womeka kuri mukecara nyogokuru wanjye nawe umwomekaho ubwo njyewe nagumye aho ngaho nta muntu wankoragaho nari nicayemo aho ngaho ariko byaje gukomera birakomera cyane bakazajya n'abana b'abakobwa baza kubica abamaze gukura bakababohoza njyewe nabonye ibintu byinshi kandi nkiri mutoya uri mutoshye icyo gihe we ntabwo njyewe nari nkiri mutoya cyane uvuga kuti kubera iki muri kwica ababyeyi banjye kuki muri kwica barumuna banjye bavandimwe banjye nta kintu navugaga wararebaga nararebaga nta kintu navugaga kuko nta mpuhwe zari zihari kuko byagezaga aho ngaho bakaza no mu mirambo bakegura n'inkota bakajya beguza inkota bakareba abagihumeka bakabashinga inkota bakabashigisha mbireba rero nta mpuhwe zari zihari narabireba nkavuga nanjye ibyo ari byose ntegereje gupfa cyaje gukomera kumvuga se mu mutima umeze gutima kire umutima nageze aho ngaho nabanje kujya ngira ubwoba nabona nyine ibitero bishe kandi mbona niciye mu mirambo nageze aho nabanje kujya ngira ubwoba umutima mbese ukamvamo kubera n'amaraso nabonaga n'imiborogo n'ibintu byinshi nabonaga nageze aho noneho mbigiti nabaga nyagirwa n'imvura kuko imvura icyo gihe yagwaga ijoro n'igitondo barabatemye basiga aho ngaho nawe usigaye bari benshi benshi cyane ni umusozi wose njyewe nasigayemo aho ngaho harimo abataka harimo abatapfuye burundu ariko igihe cyarageze bakajya baza abatapfuye burundu bakaza bakabacoca ubwo ngubwo igihe cyarageze noneho batangira no kwica abana b'abakobwa kuko abana b'abakobwa bamaze gukura bo babaga babatwaye bagiye kubabohoza noneho igihe kiragera abana b'abakobwa baravuga ngo abangaba
nabo abangaba nabo bazajya mu nkotanye batangira kubica nibwo nagiye noneho mu mirambo nahise njya mu mirambo noneho ngiye hari akandi kantu hagakobwa nako kari gahari nako ntago bari bakisha ariko kari gato kuri njyewe niko twajyanye mu mirambo ninjye wakabwiye ngo tujye munsi y'imirambo kuko munsi y'imirambo buri umuntu nyuma y'iminsi itatu yamaze iminsi itatu aba yatangiye kunuka yongeye imvura yabaga yanabanyagiye kuba bagutemyukana nyagirwa yatangiraga kunuka no kubora nahise njya munsi y'imirambo n'uwo mwana avuga tujye munsi y'imirambo kuko bari batangiye kuvuga ngo umuntu wese baramwica yaba umukobwa yaba umwana yaba iki bari bavuze ko nta muntu ugomba gusigara bari no kuvuga ngo hari abantu tutari kubona hano nabo bari kubahiga bahise tujya munsi y'imirambo noneho baza n'abantu bagiye babishe bakatugwa hejuru ku buryo utatandukanyaga ko ndi muzima n'uwapfuye twabaye mu mirambo igihe kinini inyota iza kutwica reba nko kumara nk'icyumweru nturya ntunywa kandi uba ahantu abantu baraboze barazana abantu babatema babagwa hejuru tuza kugira inyota nyinshi kuko twavaga mu mirambo imvura iguye iyo imvura yabaga yaguye babyitaga akazi bavuga bati tugenda turagaruka mu kazi imvura ihitutse bagahita bagenda natwe tugahita tuva mu mirambo tugahita tugenda tukicara ahandi hantu hatari mu mirambo tukareba hakurya no hakuno noneho iyo minsi twayimazemo tutaramenya ko hepfo hari ahantu bavomaga nyine bavomera inka ngo zimwe hari iriba ry'inka ntabwo twari tubizi noneho turangije nsa nk'umanuka hepfo ko hari ibihuru hepfo mvuga ati wenda turabona n'ahantu tunywa amazi tuhageze dusanga hari iriba ariko kuko amaraso hari ku rutare aho biciraga abantu amaraso yacunshumukaga ajya kuri rya riba amazi yari amaze kuba umutuku ariko bitewe n'inyota twari dufite ngewe naramanje ndagenda ndicara nyoresha intoki ndanywa ariko usanga ni umunyu mwinshi kuko amazi yose yaratukuraga yabaye amaraso ndayanywa kuko numvaga mfite inyota nyinshi ariko ari uw'umunyu gusa kandi ari umutuku naho amaraso yabaga yashokeyemo nyine mbwira n'uwo mwana ati ngwino nawe unywa amazi nawe apfa kunywa tunywa amaraso buriya amaraso nta kintu amaraso yawe nta n'ikintu yagutwara buriya uri mu buzima bubi bukomeye nk'ubwo nta kintu utarya kandi nta kintu cyagutwara hari umuntu ugeze kumbaza ati si ubwo nta burwayi wagize ariko nta burwayi nagize pe ubwo ndangije tuvamo imvura ubwo ngubwo yari irimo kugwa twaga dutanguranwa n'imvura duhita dusubira munsi y'imirambo ubwo ngubwo iyo twaga twavuyemo imvura yaguye twahitaga nyine wari mukuru nibwo nabonaga abantu bose nkavuga ati nyine nagendaga mbona nk'umwenda kuko ntabwo umuntu wari kumumenya nkavuga ati uriya mwenda ni kanaka wambaraga ni mama ni papa ni barumuna banjye ugahita ugenda ubona umwenda ugahita ugenda uwubona ukavuga ati bariya rwose ndabazi ariko isura ntabwo wari kuyimenya kuko baga baramaze gushangagurika no kumera nabi ubwo ngubwo ndangije kubibona ntabwo wumvaga umutima uhabye warahabaga ariko nanjye nabaga nzi ko ntazabaho ubwo ngubwo turongera dusubira mu mirambo imvura irongera iragwa hashize nk'iminsi nk'ibiri wenda kuko ntabwo wamenyaga ijoro n'amanywa kuko ntabwo waba uri ahantu ntumenya ngo burakeye cyangwa burije turongera imvura iguye dusubira kunywa amazi ubwo ni ku munsi wa kabiri tujya gushaka amazi nibwo twagize amahirwe yo kuva aho hantu kuko ubwo nyine bwo bari bavuze bati turaza mu mirambo kwegura tureba abazima ubu baripfushije harimo abazima kandi bari baramaze gupfa baranarangiye baratangiye no kubora ku buryo imbwa zajyaga zihaza zikaza gutwara abantu hari imbwa yaje iraza hari umusaza wanjye yitwaga Tuyisenge ishaka gutwara akaboko ke ndayibona ndayirukana kuko imvura yaragwaga n'ubundi bagiye nyirukanye ihita itwara akandi kaboko k'undi mwana nzi iragatwara ndavuga ati nta kundi ubwo ngubwo iragatwara ubwo ndangije imvura irongera iragwa kubera inyota dusubira handi twanyweye amazi
tuhageze niho twabonye uko tuva aho hantu twarahageze noneho hari aba mama bari baturutse nko hirya munsi aho ngaho habaga amakayira ariko tutabizi aba mama barahahinguka baratubona noneho umwe abwira undi ati se bariya abana tubatware tuzabirerere umwe aramubwira ati njyewe umugabo wanjye n'interahamwe ndamutse mutwe yahita amwica aravuga ati nta kibazo umutware noneho ugenda umuhetse kuko njye nari mfite ibikomere byinshi ku maguru ahantu bari baragiye baza bashinga inkota kugira ngo nyine barebe abazima njye nari mfite ibibazo by'ibikomere ariko umwana we nta bikomere yari afite noneho aramubwira ngo wowe uhe kuriya muzima uriya urwaye n'injye umuheka arampeka undi nawe aheka undi batagaye twikajya hafi yo ku ntenyo kure y'iwacu kandi babaga bari buce ku ntera hamwe nkuru yitwa mureka mbanza y'iwacu yari konsi kandi nta mpuhwe yagiraga ubundi zari ntera hamwe ebyiri zikuriye ibitero witwa mureka mbanza witwa sebuhugu abo ngabo rwose muhuye ntago bari kukureka ko niho bari bakuriye ibitero twari guca kwa mureka mbanza urumva ntiyatubone guhita twica badutwikiriye ibitenge turagenda baradutwara batugeza mu rugo ariko wa mudamu tugiye kugera nk'iwabo wenda aramubwira ati njyewe umugabo wanjye amubonye yahita amwica ati ahubwo ati n'uyu nguyu nawe umutware uzamuhishe twese yaradutwaye uwo mumama yagiye amumutwaje tugera mu rugo iwe kuko uwo mudamu wampishe nta mugabo yari afite ariko yari afite abana benshi harimo abahungu n'abakobwa twarahageze dusanga abana baricaye ku mivuro iriya mivuro bengeramo ibitoki abana be bose b'abahungu yari afite abana b'abahungu bakuru niho bicaye abana bahise bakuramo imyenda yabo y'imipira barayiduha turayambara noneho twari dufite imisatsi yose yuzuye amaraso umukecuru ahita twogosha n'urwembe yari atarasaza ariko ubu yarashaje kuko aracyariho arangije aratwogosha arangije aratwuhagira vuba arangije abadushyize mu cyumba ndabyibuka yatugaburiye ibijumba n'amashaza ariko ntago byahise mu muhogo bitewe n'inzara twari tumaranye igihe byaratunaniye turyaho udushaza dukeya nabyo biranga arangije aduhereza umutobe tumuha agatobe gake kuko twari tumaze iminsi tumeze nayo tutarya arangije abadushyize mu cyumba gatoya kugira ngo nyine aze kubona ukuntu ajya kuduhisha ariko hari inzu umuhungu we yari yarubatse ariko atarashaka umugore niho yagiye kuduhisha ariko njyewe arebye ibisebe mfite arebye n'ukuntu meze aravuga ati wowe ntago uri bujye hariya kuko twasanzemo abandi bana muri iyo nzu abandi bana batatu yaduhishe turi abana batanu ubwo ngubwo njyewe ninjye wasigaye muri iyo nzu y'uwo mumama kugira ngo ajye anyitaho kuko nari mfite uburwayi uwo mwana wundi amushyira abandi bana muri iyo nzu ariko abo bana be bahoraga barahirengeye bacungaho interahamwe zituruka bo ntabwo bigeze bakora jenoside bose barahari bose ntihagize n'umuntu n'ababeshyera twari duhari twarabirebaga uburyo batugemuriraga ibiryo n'uburyo badufataga n'uburyo baturwanagaho njye narajyaga mvuga ngo hazagire umuntu ubabeshyera njye nari kuba umugabo wo kuburana n'umugabo wo kubavugira kuko nta buterahamwe igeze bakora ubwo ngubwo njyewe urumva mama yarangumanaga ariko interahamwe igihe zakaze zikajya ziza gusaka iyo zazaga gusaka yarampekaga kubera yari afite abuzukuru bakagira ngo ndi umwuzukuru akampfukisha bene hari icyenda ntabwo ubu ngubu ikibaho by'ibikoyi nibyo bambaraga kera nibyo cyo yantwikiraga yabona byakaze cyane akicara nko mu mbuga akifubika akanshyiramo nyine bakagira ngo arimo arota izuba bagasaka mu nzu ye aho ngaho mu nzu y'umuhungu we ho ntabwo bageraga yo basakaga mu rugo rwe bagaheba abana baga bari ahirengeye byaje gukara rero batanga interahamwe zitanga itegeko ngo uwo mureka amaze atanze itegeko na sebuhuku ngo uwo basangana umuntu baramutegeka kumwica umukecuru byaje kumuyobera avuga ati aba bana niba basangana narabahisha igihe kinini barabanyicana umukecuru yahise atekereza niba ari imana yari mubwiye simbizi kuzajya afata akabindi akajya nk'ujya kuvoma
akampeka ariko kangendana akajya ajya kuvoma buri gihe akajya kuvoma n'akabindi ariko yabaga ashaka inkota nzaye zaramaze kuza bagashakisha inkota nyiziri noneho rimwe tugenda bwa mbere ntiyazibona ubwa kabiri ubwa gatatu nibwo yahuye nabo bari mu modoka noneho bamubonye barahagara baramubaza baramusuhuza baramubaza amubwira se umukecuru ugiye hehe uvuye harababwira ati mvuye kuvoma abana banjye yagendaga akavomesha akabindi ariko yabaga agira ngo acunge aho bari araba baramubaza se uvuye kuvoma ati baramubaza se nta bantu yishe iwawe abanza guceceka barayimubaza bwa kabiri ababwira ngo barahari ngo hari abana mpishe aramubwira ati tugende ujya kubatwereka baragenda haje abasirikare babiri abandi nyine basigara ku muhanda baraza turagenda nyine ariko namuramubajije nyuma ngo ntago yari abizi yumvaga ko nyine ari interahamwe n'ubundi twese batwicana twese akavuga ati ariko nta kundi turagenda tugerayo ubwo tugeze mu nzira baramubaza se ngo n'uwo mwana uhetse nawe ari muri abo ngabo uhishe aravuga ngo yego barandeba tugerayo tugeraho ngaho aragenda akingura ya nzu y'umuhungu we basohora b'abana b'abana bumvishe bakingura abana barikanga ariko bahita inkotanyi zirababwira ngo nimuhumure ntago turabo kubica turabo kubakiza arabasohora amaze kubasohora ubwo ngiye kwa nari mfite ikibazo cy'ukuguru umusirikare umwe yahise ampeka yahise ampeka mu gitenge aho bambaye ibitenge mu ijosi niba wenda bari barabiteguye kujya baheka abantu bafite ibibazo by'ibikomere simbizi bahise bampeka barangije ba bandi bo bari bashoboye kugenda babashyira imbere ariko ntago uriya muryango bawusize nabo barabajyanye ubwo twari tugiye kujya ahantu hitwa i Bugesera twari tugiye kujya mu nkambi y'i Bugesera ubwo twaragiye twari kubanza guca ahantu hitwa Ikinazi tukabona kujya i Bugesera wibaze umusirikare wampetse akankura ahantu twa hafi yo kuntenya akangeza Ikinazi ampetse bangiriye neza inkotanyi zubahwe bariya abantu n'abo kubaho n'intwari kuko nta muntu aba inshuti z'umuryango wanjye nibo bari barimo batwica ariko abantu batari batuzi akemera kuguheka agaheka n'imbunda njye ntabwo nzi uburemere bw'imbunda uko bumeze ariko njye nabonye uburyo yampetse amaguru yari maremare agaheka n'imbunda twagenze urugendo runini tugera ahantu hitwa Ikinazi urumva twageze Ikinazi nibwo twabanje kwicara nitwa muri Vunga niho bampfutse twasanze umuganga w'umusirikare arampfuka tugeze Ikinazi barandoda ubwo ni uko uwarokotse niko narokotse inkotanyi nizo zakurokoye nizubahwe wavukanaga n'abana bangahe abana batandatu batandatu uri uwa kangahe ninjye wari uwa nyuma niwe wari bucura wari mutoya kubabona bose babica ni urugendo ni iki utajya wibagirwa ni iki cyagusigaye muri wowe ikintu cyansigayemo rero yego ikintu cyansigayemo nkajya nibagirwa yego njya ngira intimba cyane yego njya ngira intimba komera cyane nk'iyo njyewe buriya njya nzira n'umuntu umbwira nabi cyangwa ushobora nko kumbabariza umutima kambwira ko ikintu kimbabaza bituma ntekereza ko njyewe nta muryango mfite bituma ntekereza ko ariyo mpamvu umuntu ampohotera cyangwa akangirira nabi ariko ntago bajya bakunda nta muntu ujya ukunda kungirira nabi sibye umuntu umwe twiyeze guturana akajya akunda kumbwira ngo sinjya mbona bagusura sinjya mbona mbese uri nyakamwe mbona nta wowe nunapfa ikizabitubwira ni uko inyo zizasohoka mu nzu uwo muntu niwe muntu wambabaje twari duturanye akajya ahora ambwira ibintu bibi cyane bimbabariza umutima niwe muntu wambabaje ariko bitewe n'ukuntu ahantu mba njyewe mba mu mudugudu mwiza unkunda kuko mpabaye imyaka myinshi bagiye bangirira neza kenshi
babana nanjye rero ntago nta muntu wakunda kumbwira nabi ngo mbangamire sibyo uwo muntu twaturanye akambwira iryo jambo ariko nta ikintu gusa kijya kimba ku mutima kindi nkunda nkunda ngira imbabazi iyo mbonye umuntu afite ibibazo byinshi bitanumva nishyira mu mwanya we avuga ngo nubwo njyewe wenda uyu munsi meze neza nkumva mfite wenda ni ntameze nabi cyane ariko uriya ameze nabi gerageza buryo ki nanjye namufasha niba mfite ukuntu wabonye mama nawe bamwica yego ntabwo byakugoye no kubona abavandimwe bose babica byarangoye cyane ariko bitewe n'uko icyo gihe hari bari barimo kwica abantu benshi cyane mu maso hacaga abantu bari kwicwa nk'abantu nka 20 ngunga imwe kuvuga ngo iyo ubona ikintu nawe uzi ko kiri bukugereho warabirebaga imakire cyangwa wafataga amaso ukarirebesha ahandi oya narabirebaga kuko ntabwo wari kureba hehe se hose ko bicaga aha ngaha baricaga n'ahabica umusozi wose baricaga aha ubwo nuvuga ngo hari hahungiye abantu batandukanye noneho byageze aho ngaho hahungira n'abandi batandukanye abaturutse imbuye abaturutse muri ntongo abaturutse kandi abo bose bishwe ndeba rero nageze aho ngaho mbese buriya ngiye mu bintu nanga buriya reba kuba utarigeze ubona babagana inkoko ukabona bica umuntu ni ikintu gikomeye wawe umuntu wawe umuntu uzi ko utazongera kumubona nk'ubu ngubu nshobora nk'ubu mbi Kigali nyine ntabwo ubu ngubu ubu ntabwo ntibabaye cyane kuko Imana yagiye impa imiryango hirya no hino abantu iyo umaze hari ukuntu Imana yagiye ibigenza ngo igende impa abantu bazajya banganiriza hirya no hino ku rusengero hehe na hehe ariko mbere byari ubwigunge bukomeye cyane ntaho wageze kera utarabona abo bantu ukavuga uti yaba papa hari yaba umuvandimwe wanjye uhari najyaga mbitekereza cyane noneho nari mfite musaza wanjye we jenoside yabaye atari mu rugo yabaga Inyamata kwa onkere wanjye uriya niwe watumye nagenze urugendo runini cyane mushaka kuko numvaga ko byanga bikunda ariho naravuga ati yagiye mu gisirikare niwe nzabona tukagumana njye nagiye ku bigo bya gisirikare byinshi ngira ngo ndebe ko namubona nkagenda nageraga ku kigo kimwe ko nabwo ntahazi hose nkabaza nkahita mbaza abasirikare nkabaza se iki kigo kindi kiba hehe naho ko nshaka kuzajyayo iyo najyaga ku kigo kimwe bampagatike wababwira ngo tusinjye gushaka nkababwira ati njyewe nje gushaka umusaza wanjye witwa gutya na gutya mba numva ntekereza ko yabaye umusirikare bakagenda bakandebera bakambwira ngo ntawe noneho iyo nahageraga naragendaga nkabanza barangaburiraga nkarya nkanywa mbese nahavaga nanahaze bakampana tike nta kigo na kimwe nigeze njyaho cyo mu rwanda ngo mbure ngo mveyo nashonje oya ngo cyaho ngenda n'amaguru bampaga tike naragendaga nkagerayo nkababwira ibibazo byanjye ati nkabaganiriza ibibazo byanjye nkababwira ati mubonye byamfasha nagira umunezero nimumbarize bakabaza bagasanga ntawe urimo bakambwira ati aha naha hari ikindi kigo cya gisirikare uzajyayo hagenda nahoraga buri wa gatandatu byaje kurangira utamubonye byaje kurangira nashoshereje ku kigo kiba hariya za Ruhengeri nibwo umusirikare arambwira ati se umaze kugera ku bigo bingahe ndamubabwira arambwira ati genda nzajya nkubariza nzakubwira aho ngaho rwose aho ngaho naragiye niriweyo niriweyo ndabanza ndarya ndanywa bampana tike ibigo byose bampaga tike kandi bambwiraga neza buriya abasirikare nibo z'abantu nibo bantu nizo nshuti zanjye za mbere kuko nibo babyeyi twabonanye bwa mbere nibo bamvuje nibo bambaye hafi buriya bariya ni ababyeyi banjye ni abavandimwe banjye byashoje namubonye kutamubona kwawe rero byagukomekeje gute byaramukomerekeje cyane urumva nagiye ku bigo byinshi ndamubura n'uwa musirikare aza kwahagarara arambwira ati narakubarije hose ntawe uhari genda wiyakire humura imana izaguha abavandimwe uriya nyine ntago akiriho
byarankomerekeje cyane natinze kubyakira kuko urumva niba ushaka umuntu uzi kuzamubona nyine ukamuhura kandi uzi ko ari muzafatanya ubuzima nabyakiriye vuba aha ngaha cyane kuko nagiye nganira n'abandi bana bakambwira ati natwe dusigaye duhagaze bimeze gutya ngenda nyine ntangira gusubiza ubwenge ku gihe ariko cyane cyane abifashijwe no gusenga burangiye nkunda gusenga amasengesho menshi kugira ngo anyibagize ibibazo byinshi cyane nko gusenga birampumuriza hanini yego imekere ikomera cyane turi mu bihe bikomeye cyane ubona bihoramo bitewe nuko ubuza bawe bose usigaye uri wenyine waje no kugira ibibazo bikomeye cyane byo gushaka umugabo nawe ntibyagenda neza n'indi nkuru tuzarambura ikindi gihe kandi kuba yibonye bana yibonye muri bino biganiro byacu imakere komera ndagukomeje muvandimwe wanjye naje gushaka umugabo nyine ahari ubupfubyi hagiye uburushyi byose birafatana komera sibyo komera imana irahari natwe turahari nuri kutwumva muri kano kanya arahari ntubayeho neza unabayeho nabi mu buryo bwo kugenda udafite akazi uri kumwe n'umwana udafite umugabo yaragutaye aragutaragenda nta mumama nta papa nta muvandimwe n'umwe ariko hari umuntu uyu munsi wifuje kukubera umuvandimwe mubere umuvandimwe kuko uhumurize imakire mu buryo bwose bushoboka umuhobere nubwo wamuhobera kuri telefone umubwire uti komera umubwire uti baho kandi ube utajenjetse imake nicyo muri ino minsi akeneye umufashe unamutunga unamufashe kubaho ubaze kuba udafite akazi ariko vuga nimero ya telefone yawe 0 7 9 2 5 4 komera cyane reka nkomeze na buri muntu wese buri munyarwanda wese wakomerekejwe na jenoside yakorewe abatutsi gukomera by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mukomere reka tunashimire cyane n'ingabo z'inkotanyi bakoze akazi gakomeye cyane barokoye abanyarwanda benshi uyu munsi igihugu kiratekanye n'ubwo harimo bikomere ariko harimo no gukomera hari ikindi kintu nshaka kuvuga yego kivuge rero hari igitangaza Yesu yakoze kandi na perezida wacu yaragikoze icyo gitangaza Yesu yakoze Yesu yahuje abatari kuzahura buriya abayuda n'abasomara ntago bari kuzahura kuko abayuda abasomara bari abanyamahanga abasomariya abayuda bari abakristo kuko bari bafite urusengero basengeramo basengera mu rusengero rwubatswe na Salomo ntago bahuraga rero abasomara bavomaga ku iriba ryabo niyo banahuraga n'abayuda bararwanaga baraziranaga icyo ni Yesu yaje rero kubahuza Yesu yaje kuba ari gutembera agenda agera ahantu ku iriba asangaho umusomara yakaza ari kuvoma aramubwira ngo se wampa amazi yo kunywa Yesu musomara yakazi n'umumama aramubwira ngo ntago ese sinde uri w'i Buyuda amazi yo kunywa arayamwima Yesu niwe yahereye abahuza ntago nzi iki ntago abantu basoma bibiliya barabizi hari ikiganiro Yesu yagiranye n'uwo musomara yakazi baraganira kandi abanyarwanda bizi barasenga hari byinshi bazi nabo bajya bakura muri bibiliya yego rero hari igitangaza icyo gitangaza Yesu yakoze yahuje abatari kuzahura abayuda n'abasomariya barahura ubu nta bayuda nta basomariya bose ni abakristo rero na perezida yaragikoze uyu munsi nta bahutu nta batutsi kandi Yesu nawe yarabikoze nta bayuda nta basomariya bose ni abakristo Yesu rero perezida wacu nawe yaragikoze ubu mu Rwanda nta bahutu nta batutsi twese turi abanyarwanda kandi turahuje noneho reba abishe n'abiciwe basigaye basangira bakajyana mu bukwe bagashyingirana rero perezida wacu nawe yakoze igitangaza ko icyo Yesu yakoze wa mugabo subi inyuma gato cyane ku masegonda make wa mugabo wishe umuryango wawe aracyariho
yafunga abo bantu basabye imbabazi. Waramubonye se? Eh naramubonye. Mwaraganiriye? Eh tujya tubonana. Mwaraganirira ntiwigeze umubaza se kuki wishe umuryango wanjye wose kandi twarasuhuzanyije turaganira nyine biraho ariko abafite isoni nyinshi. Yego. Ako kubera ko twamubabariye cyane naramubabariye. Yego. Nta kintu bimbwiye. Naramubabariye kuko nubundi kumubabarira ni inyungu zanjye bituma nkira igikomere. Yego. Kuko kubabarira bikiza ibikomere. Wakoze cyane makere kandi ukomere cyane reka nkomeze nanone n'abanyarwanda mwese cyane cyane abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mukomere mubeho mutajenjetse byanze kunze niba utarapfuye ubaho kandi baho neza neza nukubaho wishimye nukubaho ukunze nukubaho ukundwa nukubaho ukora nukubaho usura abantu nukubaho udatekereza cyane ahashize aho gutekereza cyane ngo ese imbere ndabaho gute niba narabyaye se umuryango wanjye ndawuyobora gute niba udafite umuryango wasigaye ukaba navuga ngo nta n'umwana nta niki reba ese nduba ku rundi Rwanda gute baho kandi ubeho komere cyane mwakoze.